Naguhaye akazi ko kuncungira umugabo wowe. Wiki? Yageze guhaye akazi ko kuncungira umugabo. None se uranyihendutse? Musaza wanjye twabanye mbere y'uko mubana. Umbwiye yuko utari umukozi wa hano, nzaza n'abantu b'iwacu. Izi ntebe wicaramo, ibi byo urya, urumva ukabyuka uri umukobwa umeze gutya, noneho mbwiye musaza wawe ni wowe yashatse cyangwa ni wowe? Ni mubyara wa nyirarume wa bene wabo n'uwo mugore washakaga inono. Ubwenge nta muntu uba mu nzu y'umugabo ngo amutereta amwishyure. Iyo uramuheza amana. Yego, umva se. Kandi tuyita ukuntu umva n'ukuntu ari cyiza, uzi ndagira. Wambonyemo cupidi, wambonyemo ikigoryi, wambonyemo icyo. Nakoze iki se? Ndagupfusha rukara we ndakubirindura. Na amafaranga ufite na nakaboko basu na nituza nta nuburi ni boga baranita banumva nyine kumwishyura wapi nabo namwishyura na urabyumva nereka.